turihuza cyane tugiye Halivoka ndetse na Karisinomiyanski. Abakomanda b'Uburusiya bamanukiye mu ndege baramanuka bagwa muri uyu mujyi wa Halivoka ndetse na Karisinomiyanski, babasha gufata abasirikare b'abanya Ukraine batandatu. Yasenda gusuhuje nanone ngo hayi kaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank, nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe ramwe muri aya makuru atari hivumbi. Nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu. Niba mwamaze kuhagera mukaba mwafashe inyakira amajwi zanyu, muri tayari nizere utarakanda subscribe ayiduhe vuba na bwangu, twihute twigire mu makuru atari hivumbi tubagezaho umunsi ku wundi. Turihuze cyane tugiye Halivoka ndetse na Karisinomiyanski. Abakomanda b'Uburusiya bamanukiye mu ndege baramanuka bagwa muri uyu mujyi wa Halivoka ndetse na Karisinomiyanski, babasha gufata abasirikare b'abanya Ukraine batandatu. Ndetse abaje kubafata biravugwa ko bishoboka ko bari aba Wigan Group, ariko nanone hakabaho andi makuru avuga ko batari aba Wigan ahubwo ngo bari abacocini babashije kuza bakabafata Bugwate mu buryo bwo guhumbya. Bari bamaze kubafata, niyo makuru ubu ngubu tugiye kuba dusubiraho turebe iku yakozwe gute kugira ngo babashe kuba bamanutse bakaza bagashobora kuba bagwa neza neza hafi n'ikigo cya gisirikare cya Ukraine kiri ahangaha muri Halivoka, ndetse kiba kirimo n'izindi ngabo zikunda kuba ziri hano hafi na Karisinomiyanski. Ngayo nguko nyirango murabyumva, ayo namwe mu makuru tugiye kuba dusubiraho. Ikaze mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru. Birashoboka cyane ko mushobora kuba muherereye muri Amerika, abandi muri mu Burayi, abandi muri Aziya cyangwa Asia, ndetse mukaba ariho mudukurikira na gatanu kuri gatanu. Nanjye mbahaye ikaze bavandimwe, nimuze twibanire muri aya makuru, ubundi turebe ikijya imbere, dukomereze hamwe. Nicyo cya mbere, gukomeza turi kumwe. Niba mwahageze muri tayari, reka dusubire kuri iyi nkuru tubanze turebe ukuntu byari bimeze. Hari mu gitondo mu rukere era saa 11 z'igitondo, nanone hano muri Halivoka ndetse na Karisinomiyanski. Murabizi neza ko nababwiye ko neza ko hari andi makuru nari nabahaye ndi kubereka ukuntu imirwano y'indege z'Abarusiya zakomeje kuzahaza cyane ingabo z'abanya Ukraine ziri hano muri Halivoka ndetse na Karisinomiyanski. Ubwo rero niko n'ubu ngubu byari bimeze, imirwano ubwo yatangiraga habanje kuza indege zikomeza ziza, ariko abanya Ukraine bagerageza kuzirasa. Habanje kuza indege yo muri fighter jet ibifite 680, ndetse iyi ngiyi yaje kubita urufaya rwinshi muri uyu mujyi wa Halivoka. Noneho ibiragi abanya Ukraine ntibese bihuta kuyirasa. Nyuma haje kuza iyindi C-35, noneho iyi ngiyi yasaga n'iyari iri mu bukuneka, irazunguruka ikomeza izunguruka iva Karisinomiyanski ndetse kahava iza no kwerekeza nanone muri Halivoka. Mu gukomeza rero ikomeza izunguruka ha, abanya Ukraine bayishize kuri target bakoresheje imbunda zabo za Himar, barayikubita ingi iyo barayishwanyaguza. Nyuma yo kuyishwanyaguza haje izindi ndege ebyiri. Izi ndege ebyiri rero mu buryo zahajemo ni uburyo buhambaye cyane, ushobora kubona ko hari abatekinisiye koko. Nka babandi twajyaga twumva b'Abayisrael ndetse n'Abanyamerika bashobora kuza gushimuta umuntu mu buryo bukomeye. Twari twarategereje yuko iyi ntambara izabamo ubukoryo, noneho ubukoryo saza batangiye kubutwereka. Abarusi w'Abarusi baho baziye mu mitaka bavuye muri iyo ndege yindi yarije. Ni ukuvuga ngo habanje kuza indege kare isa n'ihumye amaso abanya Ukraine, ibakubitamo ikintu cyitwa urufaya rwinshi cyane hano muri Halivoka ndetse na Karisinomiyanski. Imwe yasaga n'iyari irimo gukingira ikibaba, iyi ngi yarizanye abakomanda. Nibwo rero bari baje, ariko bivugwa ko muri bano basirikare b'abanya Ukraine
babashije kuza gufata Bugwate byanze bikunze ko abashobora kuba hari amakuru bari babafiteho babizi neza ko bari muri Harvoka ndetse na Karisonomiyanski nibwo bamanutse irindi iriya ndege irabamanukira bururutsa bamanukira mu mitaka paf bahita bagwa neza neza hafi n'ikigo cya Harvoka ariko kibamo ingabo z'abanya Ukraine habanyemo kurasana aho ngaho ariko kandi abo bashakaga birashoboka neza ko ari bashobora kuba batwaye kuko bahashimuse abasirikare batandatu b'abanya Ukraine ariko ni uburyo bwa ku ni ibindi bintu byo twari dutegereje muri iyi mirwano kubona abatekinisiye nk'aba ngaba bavuga ko umurusi wa murusi ari umurwanyi ariko akaba ataratwereka uburyo imirwano ibimeze ahubwo tugakomeza twumva ngo Burusiya n'abarwanyi tubyumva ku izina gusa iyi ku ivugishije benshi cyane iyo bakoze no kuvuga ngo ibaye nk'iba guhumura neza neza ingabo z'abanya Ukraine kuko babonye ko ibintu byose bishoboka yewe na Zelensky bashobora kuzamucakira muri ubu buryo kuko uburyo bajemo n'uburyo babashije kugira ngo batware aba basirikare kandi barabafashe nyuma yo kurwana bamaze no kubambura imbunda zabo ako kanya ku kanya bahise babirukankana babapakira vuba na bwangu muri iyo ndege yari iraho nibwo rero bahise bagenda ahubwo ikintu cyadutangaje wagira ngo bari babazibye iminwa no kuba badashobora guhita babarasa babinjiza muri chopa barabatwaye neza neza abandi basigara bareba indege mu kirere iyindi yagi narababwiye nti jyewe mbafite ikintu cyitwa makuru ndetse n'udukuru ubishaka kujyuguma hano twibanire mu makuru ngususurutse kandi murabizi ko twebwe tuzira ikinyoma tukazira makabya nkuru no kubeshya icyo murusa atakoze kirazira kukivuga icyo umunya Ukraine atakoze kirazira kukivuga cyangwa kumwongereraho kuko ntabwo twebwe turi abafana turabatangaza amakuru kandi abari kuri tele neza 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 hahandi uyareba nawe ukavuga uti hano banyemeje rwose niko byari bimeze ngayo nguko rero ayo namwe mu makuru y'abakomanda b'Abarusiya udukuryo bakoze twari dutangaje cyane hano muri Harvoka ndetse na Karisonomiyanski biravugwa ko kinyamakuru The Reasons kiravuga ko yuko iyi ku ibaye yuko abanya Ukraine ishobora kubibasigaye mu mutwe bazajya baryama bakarota bari abarusiya bari buze kugaruka kubakoramo akazi nk'aka ngaka reka dukomereze mu yandi makuru uwiteka nakomeza kumpera umugisha zari ebyiri ndazabashije gukora amazina amabara hano muri microwave narabikubwiye ko microwave ari umuturanyi wa Kherson ndetse cyane cyane nubwo ingabo z'abarusiya zakomeje kujya zibasira uyu mujyi wa microwave zabonaga ko ari umujyi ukomeye cyane kandi zinawukeneye zigeze no gushaka kuba zishaka kufata ariko biba rwose ibintu bikomeye cyane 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 kubera kugabanya uyu mugezi wa Dnipro ugiye utandukanya microwave na Kherson ndetse na Melitopol bijya bigorana cyane kuba wakwambuka aya mazi ugahita wajya mu yindi ntara byoroshye cyane kuko kenshi cyane usanga izi ngabo nazo ziba zarahashize uburinzi bukomeye cyane bitapfa kukorohera kuhagera uko wishakiye drone ebyiri za kamikazi zari zifite tageti yaho zashakaga kurasa hano muri microwave kandi koko nubwo zaje ari ebyiri imwe niyo yabashije gukora igikorwa icyo abanya Ukraine bise ngo nicyo ubugizi bwa nabi ariko kandi zikaba zanabikoze iyo ngiyi imwe yaje ikakora akazi ahanga muri microwave tuhasanga icyo bita terminal oil ni ukuvuga ngo ni nk'uruganda rwa oil rwahakoreraga ahanga ndetse ruhari byanze bikunze izi drone iyi drone imwe yakoze target rwose ihakubita kabombe ka danger noneho ubundi ku ruhande rukorerwamo abakozi bagerageza kugenda mega bakora muri runo ruganda rwa oil ni ukuvuga ntabwo bakubise uru ruganda neza neza ku mutima warwo aho ahaba hashobora guteza ikibazo
ahubwo bakubise inyubako zigiye zikorerwamo imirimo yarwo hano muri microwave barazikubita rwose ziragurumana ariko abatekinisiye n'abandi bazi uko uruganda rwubatse nyuma baje kuza ndetse na meya w'uyu mugi baza kureba ibintu byangiritse kuri uru ruganda byakubisweho bombe zikoreshejwe na drone z'Abarusiya zari zoherejwe kamikaze drone noneho bagiye kubona basanga rwose ari inyubako nyinshi cyane zirimo amabiro ndetse zirimo n'ibindi bikorwa bigerageza gusunika iyi uru ruganda rwa termine oil noneho rubasha kuba nta kintu urwo rwakomeretseho cyane ahubwo ama inyubako zose zirukikije nizo za bakubiseho izi drone nizo bakubiseho iyi bombe noneho iyigira hingaruka muri microwave ntabwo ari haherutse kumvikana ibitero by'ingabo z'Abarusiya kubera ko hagiye habaho kugenda babigiza inyuma cyane kuva hafi na hano muri microwave dore ko imijyi myinshi yo muri Kherson yagiye ifatwa n'ingabo z'Abanya-Ukraine byashoboraga kubafasha cyane kuba bakwihuta kugera ku kintu babaga bagambiriye guhita bakora kubera ko byabaga ari hafi cyane begereye umugezi wa Dnipro nakwibutsa ko umujyi wa abasirikare b'Abarusiya bari barimo ndetse biborohera no guhita barasabye ihuse cyane muri microwave no umujyi witwa Nova umujyi witwa Kanovoka uyu nguyu wa Kanovoka nakubwiye ko wafashwe n'ingabo z'Abanya-Ukraine babanje kufata ubwa mbere Abarusiya bawirukanamo hanyuma ingabo z'Abanya-Ukraine ziragenda zirya pompage bimwe birenze ukwemera ziravuga ati dusubireyo nubwo bagarutse nanone barongera nabo barayibambura ubu ngubu abarusiya bari mu mujyi witwa Nova Kanovoka rero Abanya-Ukraine bo bakaba bari muri Kanovoka ni imijyi urebye ijya kwegerana ubungubu kuva barabakuye muri Kanovoka ni ukuvuga ngo ntabwo bari bakibasha kuba bashobora kohereza ibibombe cyangwa za mizayiro mu mujyi wa microwave kuko microwave byo rwose ntabwo ari kure cyane no kuva hano muri Kanovoka cyangwa se kuva mu mujyi mukuru wa Kherson werekeza muri microwave ntabwo rwose ari kure amakuru aturuka aho ngaho muri microwave meya yavuze ko babaye bahagaritse ingendo z'ibintu byinjiraga biva Odessa bikomeza kwinjira muri microwave ngo bababwiye yuko baba bahagaze bakabanza bakareba ibitero by'indege ziri gukorwa n'Abarusiya bakareba aho biri kugana ngo ejo batazaba bari kwakira ibintu biva ku cyambu cya Odessa bigakomereza muri microwave bakazabitega cyangwa ukabona babikubiseho amabombe bababwiye ko baba baretseho gatoya kugira ngo bo gukomeza kubyohereza babikuye muri Odessa babanze barebe ikirere ukuntu kimeze cyangwa se nibahabwa go ahead na Kiev bazabashe kuba bakomeza kubijyana ariko bari babasabye ko aho byari bigeze ko ariho byaba bihagaze kuko bohereza ibijya hanze ndetse bakanakira n'ibindi biva hanze muri Ukraine murabizi ko iyi poti ya Odessa kugeza ubu ngo ariyo Ukraine irimo irakoresha kubasha kohereza ibyo kurya ndetse no kwakira ibindi ni ukuvuga ngo niho hantu mbega hemejwe ndetse ariyo poti nini cyane ubu ngubu Abanya-Ukraine barimo gukoreraho ari nayo mpamvu bavuze ngo yenda nabyo ntibabyizeye yuko izi drone ziba zidashobora kuba zasenyagura ibintu bimwe biri kuza bati nimureke turye turi inenge ndetse tubanze turebe yuko umutekano ugomba kugaruka yenda noneho tubone gukomeza akazi nkuko bisanzwe yego rero reka tugaruke mu kanya jyewe ndaje mbatigitira yandi makuru witeka bahezagire